shakiteka mani vera kose orombo wawe owe munyanyigwe kuma mwananja la shakiteka miro mwichisa we migu Tereje kugira ngo dufungurire. Ubwenge ndirimbo ijana na 44. Nyakiranye ibyishimo nzamumenya nzamumenya nzahagarara imbere nyize nzamumenya nzamumenya mbonye inkovu zo mu biganza bye azanjana mu mudugudu taba mwijavu niyo nzambarira imyambaro era nimuhagukira nzabona umukiza wanjye kandi azabanya kubona umukiza nzamumenya nzamumenya nzaga ntago gufotora uri kereka nugenda ufotora ariko abafotora ntibahagarara mu hano hose Amen.
kubabwira mukanga yavukiye muri uyu mudugudu na kagari na kakarere ndetse nino muri uyu murenge bita
muri kirimbi ahita muri kirimbi ara muhororo bakahita nyamasheke duri mboko uyu muri kubona no mwana we no mwana w'umuhungu asize ufite imyaka 10 numwe cyane murabizoza yuko mu itangaza makuru nabo kimere kuvugisha umwana cyane cyane uri muri ibi bibazo ibingire ahangaha rero niho tujye gusezerera duri mbogo itangaza makuru n'byinshi aba influencer abakinnyi b'amafilime abakinnyi ba filime ndetse abavandimwe be n'umuryango inshuti ndi ubu ngubu nejo nzabaho ariko se ejo hazaza ko ntahazi atarahange ndabugute inkuru y'urupfu rwa dore imbogo twayimenye itariki 27 z'ukwezi kwa karindwi ari uku nguku turimo niho dore imbogo yavukiye ubu butaka turiho niho dore imbogo yaboneye izuba 1994 turihanganisha umuryango turihanganisha abavandimwe inshuti turibuze kugerageza tumenye ese abayobozi baka gace turimo barabivugaho iki ese babashije kwifatanya n'umuryango muri rusange gusa ikigaragara hari aba influencer bagiye batandukanye hari ndimbati hari manibu hari yakamwana hari aba ibinyamakuru bigiye bitandukanye nange nko muri kumbona bagira ngo nshimire buri munyarwanda wese wagize icyo akora kugira ngo dore imbogo cyangwa vava tumushingure mu cyubahiro tumuhe icyubahiro akwiye tumuhe agaciro nkako yahaga buri munyarwanda wese dore imbogo yatanze ibyishimo dore imbogo yabaye umuhanzi dore imbogo yakinye za comedy dore imbogo yaramamaye mu gihugu abantu baramukunda no hanze hayo niyo mpamvu dukwiriye kuba hafi umuryango we uko bwije nuko bukeye byaba aba bana asize abana babiri b'abahungu umwe ufite imyaka 10 n'umwe n'undi ufite imyaka 5 turagira ngo byanga byakunda buri mu Rwanda hari dukomeze dushireho dukomeze dufashe umuryango wa dore imbogo bityo n'abana be bakomeze babeho kandi bagire icyizere cy'ubuzima reka ndikira aho ngaho ibindi murakomeza murebe video yari njyewe Fatima n'umwana ciao ciao. Umwanya wacu wo gukomeza guhagarara turebana ntabwo igikorwa cyacu cyaza kugenda neza igikorwa cyacu rero ubu igikurikiyeho muvandimwe tugiye kumukuramo aha tumujyane kwa musaza we nk'uko babyifuje ko ariho buri wese ari bumusezerereho hanyuma ni tumara kumusezeraho ubwo ibindi birakurikira nagira ngo nsabe ba bantu badufasha mu modoka hanyuma tuzamuke tugereyo ibindi bikorwa bikomeza kunze bacu no munsi navuga ko ari umunsi wakababaro cyane umunsi ubabaje cyane aho ubu ngubu uwo bita vadore mbogo ubu ngubu ni umunsi yitabye Imana ubona ko ari kuruzita umubiri wiwe bawujyana bagiye kumusezerera no bintu bibabaje cyane ni make sinzi icyo navuga ko mubona ko abantu benshi bitabiriye kuba baza kuba bamuherekeza uraza kwitegezwa n'abantu benshi bagiye batandukanye Nsengiyumva Valentine rero ku muntu wenda wumvisha akabyumva utarasa ndamuzi wamamaye ku izina rya Dore Imbogo akaba yaravutse tariki 10 z'ukwezi kwa 10 1994 akaba yitabye Imana tariki 27 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2024 muranyihangane 1992 nibwo mbona yavutse so ubu rero nkuko mubibona muri kubona ko nyine bari kurutsa umubiri wiwe uyu nguyu ni umwana wiwe w'imfura ku myaka 10 n'umwe akaba yitwa Firdausi
ndetse kandi bamaze kuvuga ko ubundi bavukana nago ari hafi nago ari hafi ngo nakongo ko bimeze mukomeze mukurikirane nimujye kure tuba turi hano kugira ngo tubamenyeshe uko bimeze kose kandi turagerageza turaharanira kuba hafi awe nuko ngoko nuko bimeze muri kugenda mubibona muri kubona ko ubungubu urabona ko barimo barazamura umubiri wa Valentine Nyansengero wa Valentine witabye Imana ku itariki 27 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2024 yego uyu ni umwana ngo abere umwisenge neza uyu nguyu uri imbere uri inyuma akaba ari imfura yiwe akaba ari imfura yiwe kamwita Fredose urabona nyine nimuri akababaro muri kano karere ka Nyamasheke ndetse kandi navuga ko Blue boy, shaman.
Amen.
Tamurama, zenye nao, manjene.